Ndabasuhuje cyane mwese abakunzi b'inkoko. Hari abantu n'imideni mwavuze muti Isabelle dushaka ko munyereka ya nkoko turya muri hoteri, turya mu tubari, turya mu maresitora, inkoko yumutse nyine. Inkoko yumutse itetse mu birungo ariko itarimo isosi. Uyu munsi rero tugiye kuyiga uko wayiteka, by'umwihariko ya nkoko y'inzungu. Iyo twita inzungu, benshi bavuga bati mba numva nta cyanga, ariko ushobora kuyiteka ikaryoha, ikagira icyanga, ikamera neza cyane. Mbahaye ikaze, icyo mbasaba ni ugukora subscribe kugira ngo tubane mu biganiro byose bya Hoteri TV, hanyuma unasharinge iyi video. Ikaze. Yemwe genda aho turatsinze 250 nukuri ndabemeye. Turakenera inkoko twamaze kubaga ariko ntabwo turayikatamo ibipande, inkoko imeze neza cyane rwose ubona ko ifite imihore ihagije. Dukenere bimwe mu birungo by'ifu, turakoresha chicken masala, tunakoreshe iki kirungo kitwa black pepper cyangwa se pilipili manga. Turakenera umunyu, dukenere tungurusumu, tangawizi, hanyuma iyi ni sauce tomate nayo turayikenera kugira inkoko yacu isa neza cyane. Turakenera poivro z'icyatsi, uretse ko ufite n'izindi zandi mabara nk'iy'umuhondo cyangwa y'umutuku wazikoresha. Turakenera igitunguru gitukura gihagije kuko inkoko yacu iraza kuba yumutse, turakenera igihagije. Dukenere n'inyanya. Ubwo ikindi tuza gukenera ni amavuta. Ubundi dutangire rero dutegure inkoko yacu iryoshye isa neza cyane. Turatangira dutegura bya birungo birimo tungurusumu na tangawizi n'igitunguru. Turakoresha rape, ibirungo byacu tubirape ku buryo bigaragara nkaho biseye. Urabona ko tungurusumu, tangawizi tumaze kuyirapa, dukeneye na tungurusumu. Kubisya gutya cyangwa se kubirapa ni ukugira ngo bize kubasha kwinjira neza muri ya nkoko tugiye guteka, kuko ubikatakase hari igihe ubona ko nyine bitinjiyemo neza muri ya nkoko. Turakoresha rate rero tubirate bize kubasha kujya muri ya nkoko ku buryo uyirya ukajya wumvamo ka gahumuro ka bya birungo. Tangawizi na tungurusumu tumaze kubirapa, turakurikizaho igitunguru gitukura nacyo turakirapa. Igitunguru iki kirahagije, turakurikizaho no kurapa poivro. Poivro nayo turayirangije. Ikirungo cy'inkoko cya mbere turakibonye cyo gukoresha mu nkoko bwa mbere. Tungurusumu, tangawizi, igitunguru na poivro, black pepper ndetse na chicken masala. Dukurikizaho gutunganya ya nkoko. Hanyuma rero iyi nkoko nk'izi ngizi z'inzungu, bitewe n'uko ziba zifite ibinure byinshi, ni ukubigabanyaho. Dufata uruhu rw'inyama tukabukuraho kugira ngo tugabanye bya binure. Ibi binure bibiro tubikuraho kugira ngo ya nkoko yacu tuze kuyirya yumutse imeze neza, itarimo bino binure bibi, mbese tubigabanyijeho. Niba ukunda kurya hamwe n'izi nkoko z'inzungu, bino ujye ubigabanyaho. Hanyuma rero nyuma yo gukuraho bya binure tubigabanyaho, turafata ya nkoko nk'uko mubibona, tugenda tuyikatamo ibipande wifuza.
tumaze rero ya nkoko kuyikatamo ibipande twifuza, turakurikizaho kuyishyira mu isafuriya. Hanyuma dushyiremo bya birungo byacu, harimo izi puwavuro, igitunguru gitukura, hakabamo tungurusumu na tangawizi turakoreshaho bikeya, ibindi turaza kubikoresha nyuma. Hanyuma turongeramo umunyu, dushyiremo chicken masala akayiko kamwe, ndetse na black pepper agace k'akayiko. Tuvange muri ya nkoko yacu iki kirungo. Tumaze kuvanga inkoko yacu, turakurikizaho gushyiramo amavuta. Ntabwo ari amavuta, amazi tugiye kuyitogosa muri aya mazi atari menshi. Ibi byose ni ukugira ngo tugabanyemo niba hari imiti nk'uko yatewe cyangwa se ibintu bitari umwimerere, tubikamuremo turya inkoko imeze neza. Na cyane ko izi nzungu usanga zigaburirwa ibiryo bitari umwimerere. Turatereka rero kuri gaze, dupfundikire ducane. Hanyuma rero inkoko yacu muri kubibona ko rwose igikubira, turategereza akanya gato. Ntabwo hano tuyihisha cyane, ni ukuyibiza nyine kugira ngo igabanukemo na ya mavuta n'ibiti byose, kandi inkoko imeze neza yumutse. Turategereza rero akanya gato kugira ngo tuzimye tuzikure muri aya mazi. Ahangaha rero inkoko yacu iri hafi gushya, ariko ntabwo ibihiye, iri hafi gushya, ahubwo turazimya. Hanyuma iyi nkoko tuyikuremo, tuyishyire ku ruhande. Turayikura muri ya mazi, tuyishyire ku ruhande. Mubyibuke ko iyi nkoko ntabwo irashya. Tuyishyira ku ruhande ku isahane, ibanze yumuke, isa nk'igabanukamo aya mazi. Kugira ngo nabirebye neza mu isafuriya twayitogoshejemo, ubona ko nubwo nta mavuta twashyizemo, ariko ya mavuta yakamutse mu nkoko asigara muri aya mazi. Ubundi aya mazi uba ugomba kuyamena, kuko ikirungo twashyizeho ko inkoko yacu ibona cyamaze kujya muri izi nyama. Hanyuma rero ku ruhande turategura indi safuriya, dushyiremo amavuta yo kuzikaranga ya nkoko bufiriti. Hanyuma ducane, tegereze ko ya mavuta yacu ari gushya. Hanyuma rero iyo amavuta amaze gushya, dukurikizaho gushyiramo za nyama, tukazikaranga bufiriti. Turategereza rero tukajya ihindura nka za zindi twashyizemo mbere, kugira ngo tubone ko ya nkoko yacu yahinduye irangi. Iyi nkoko tuyiteka muri aya mavuta, niho iza guhira kuko twayikuye muri ya mazi idahiye neza. Hanyuma rero muri aya mavuta turareka ishye, ku buryo ubona ko ya nkoko yacu yahinduye irangi, yahinduye isura, mbese uburyo n'umuntu wikundira rwose akaboga yahita yirya gutya nta bindi birungo uyishyizeho.
hanyuma rero za nyama z'inkoko turazikura mu mavuta, murabibona ukuntu zisa, ziba zahiye. Tuzarurire ku ruhande kugira ngo noneho tuzihishe neza, cyangwa se ku muntu uzikunda zumutse gutya. Hano rwose inyama iryoshye, ariko noneho izo nashatse ko twiga uyu munsi za nyama z'inkoko zumutse ariko zirimo n'ikirungo, ku buryo ubonamo ikirungo. Hagati aho ku ruhande tuba dutegura n'uburisho bwa ya nkoko, turayirisha agafiriti. Turakurikizaho rero noneho gutegura bya birungo bindi ku ruhande. Ya nkoko yacu tugiye kuyifinariza cyangwa se tugiye gusoza uburyo bwo kuyiteka. Turakenera poivro, hano ugenda ukata nini, ntabwo yirapfa. Tumara gukata poivro, dukate igitunguru gitukura, icyo tugishyire ku ruhande. Hanyuma dukate n'inyanya, ibirungo byacu tumaze kubitegura. Ibyo turi bukenere dufite ndetse na tungurusumu ivanze na tangawizi, tukagira black pepper ndetse na chicken masala, tukagira n'umunyu. Dufata rero ku ruhande ipanu, tugashyiramo amavuta makeya. Tugategereza ko ya mavuta ashya. Amavuta yamaze gushya, tubanza tungurusumu na tangawizi. Ntabwo dutegereza ko bishya cyane, ahubwo turongeramo bya birungo bindi twakase biringaniye cyangwa se ari binini ugereranyije n'ibyo twakoresheje kare. Hanyuma hano dushyiramo n'umunyu muke, kuko muri za nyama n'ubundi twashyizemo undi munyu. Tugashyiramo black pepper ndetse na chicken masala, kugira ngo inkoko yacu ize kuba itukura. Tukavanga. Ikirungo rero cyacu hano kiba kimaze gushya, turakurikizaho kugishyira muri ya nkoko twateguye ku ruhande muri ubu buryo. Ufata inkoko ukayishyira ku ziko, ukagenda wongeramo cya kirungo tumaze gutegura. Aha rero noneho ntabwo ugenda usimbiza gutya. Tegereza ko cya kirungo gifataho neza, ubundi rwose ino niyo etape ya nyuma yo kugira ngo inkoko yacu ibe ihiye yumutse.
ko rwose nko mu rugo uteguye iyi nkoko cyangwa se niba ufite bizinesi ukajya utegura komande imeze gutya, nyine n'umukiriya rwose aguha amafaranga avuga ati watetse inkoko imeze neza iryoshye. Hanyuma rero inkoko yacu iba yahiye, dukurikizaho kuyarura tukarya tukaryoherwa. Hanyuma rero ku ruhande nateguye agasalade kari buze kwifashisha kuri iyi nkoko yacu gutya. Ugashyiraho na ka gafiriti, ugashyiraho agasalade, igitunguru n'agapwavuro ndetse n'urunyanya. Umuntu rwose umuteguriye gutyo iyo kura waba umuteguriye neza, yaryoherwa, yagushima, n'ubutaha akazavuga ati inkoko mujye muyiteka gutya. Rero mbabwira nti karibu ryoherwe. Ni inyama iba ihiye neza isa gutya, urabibona ukuntu iba isa. Shinga rero iryinyo ukagurisha n'ifiriti, ukaryoherwa. Nawe uzajya uteka ino nkoko muri ubu buryo uzaryoherwa, uzumva itandukaniro n'izindi nkoko wigeze urya. Ndabashimiye cyane, reka dusubire mu gutaha mu biganiro bitandukanye by'igikoni. Ukore subscribe niba ukunda ibiganiro tukugezaho. Bye.